Nyuma y'itorero ndasaba umushumba bahaguruke bakore mu biganza bifuriza umugisha. Urakoze ikihaza mwongera amashyi. Reka rero bagezeho umuvugo nabateguriye. Ntageze ya mfura izayivugira mu mfuruka zose, mwifuye n'imfura afite ipfunwe. Ati nubwo turi imahanga, ibituranga si ibanga, ni umuco wacu udacika. Uramenye ntugashire ngo wibagirane, utazaba iciro ry'imigani. Ndi umuhimbyi w'igikundiro, ndi intore umutoni kuri data itunganije izitunganye, ndi umuzibandabagaza umusore utari umusozi. Nari mu mahoro mbona abageni bateye imbaga imbabazi, nibo banteye imbaraga n'imbaduko. Mbanze mbabwira abarimo baza nahaguruke mwogera amashyi. Uyu mbanza ni umusore w'amasoso n'amaso meza, ubangutse nk'umusota. Ni umutwari w'intwari nka ya ntwaro ya Burende, aza yubaha gahunda kurusha Karende. Uyu yatangiye kuvuga ibintu bizima ari intoba bizima. Ni umukunzi w'umukiza, umugwaneza utarigeze ubugwari. Ni umusore ugenda bikambazi, umusirimu waseza kurizwa mu masezerano masinagoge. Ni umuhungu w'umukungu utari umugugu, ngo yahaye ababyeyi igishoro abagize ubushomeri, ntibagisaba igishoro n'igishoro kumumbera amashyi. Grace, umukubitira amashyi. Grace ni nyampinga, abo bipinga bambika amapingu. Grace afite igrade y'isura n'isuku. Uyu mwari ni umwana mwiza, ni umwana warezwe n'umwire, ntazi aca umwijima, wegura abagura umwuma yabigize umwuga atitaye ku mwirondoro. Grace ni umukobwa w'ingwakuzi, ingwari zijya kuvuza inkwego yamaze kwambara inkweto, aza abanguka kurusha isasu. Uyu mukobwa ni muziranenge, imisaya n'imisatsi zituma batanga imisanzu, nicyo cyatumye imisozi yo kwa Mugunga yuzura imisengo. Nimumwakirisha ingoma, mumubagire ingungu, ingunga nivuga tuzasangira ingororano. Mumerewe neza, ngo yakuranye imigambi yo kuzarimisha umugabo mu ngando. Ni indatwa idateye ingangane itari n'ingare, ntazayicarana n'indangare. Indangagaciro z'umuco wacu zamugizeho icumi, nico kizatuma agumana icubahiro. Muzamurinde amatiku, yakuranye amata mu matama. Ntimukamugaburire isogo n'isombe, dore ntibigira isosi. Ni nyafuraha yakuriye ku mafi n'amafiriti, ntagira ifu yo n'ifurakazi. Reka nsoze mbasezera muri iyi konseri, uzasabane n'abo usanze, muzasangire imboga n'imbogeri kugeza ku mbagana. Dore ntigatuma utungana urutoki niwe uzatoma, uzatanga umutima udafite umutsi niwe uzamukura ubutsinzi. Ibyo kurya ntibikagutera ubwagagwa, kuko ubwanza butera bwaki. Uziyegereza abashitsi ariko cyane uzamenye ko sheri wawe ari we shefu kandi akaba shoferi ushoboye ubuzima, nawe umufasha. Uzubaha umugabo umunsi yazukije umugara, uzi ugenza umugongo nibyo bizabera umugore. Naho mbanza ni wowe shefu, uzahagurukira urugo ukore. Hano ni mu mushasha, umushahara utagira umushahara, kandi ikiza gishimisha umusheri nuko atazabura umuceri. Gukubita umugore ntukabishyire mu migambi kuko bitera umugayo. Abandi baza bakomera bameze nk'igikunga, ntukamukubita igikucu ngo umwite igicucu, ntuzamumara igikundiro. Grace azaba urubavu rwawe, nawe uzamubera umubavu. Naje na pasiteri ko turategura igiterane i Rubavu n'i Bukavu, tuzaja ku mavi tubasabe umugisha kugeza mu vivu. Nawe umuyobozi w'ikundiro ni ndoro umutoni kuri data itunganye iz'intonganye muzonda murakazara.